mbabwira ikibazo kibaye baje basanga niko bimeze gusa nyine nk'umuturanyi we icyo navuga kunguko umuntu uvandimwe wacu agiye kutuvamo birababaje cyane birababaje urabona ko yaragiye kwiyahura mu by'ukuri ngiye n'ubwa mbere nari ngeze ahantu ese hari ikintu uzi yaba yarapfaga n'umugore wese bari basanzwe urumva yego numva arambwiye ngo atangiye kumbwira ngo nawe wabigizemo uruhara ngo usanga mwaragiye mukabiganira mukabigiramo uruhara ndavuga ati se njye nabigiramo uruhara gereje neza njye sininya kubivuga pe nibo bayisibishije ariko wowe ukomeza kwibaza ati njye nije ushaka gukigaranyeho nk'imbabura n'udusafuriya dukeya ndateka nkajya buriya kuryama nubwo wasasa imyenda nta meza niyo yagaruye ino meza niyo yari igarutse gufata umuntu nawe basi ntago ari kukubaza papa we nta n'impuhwe yegeze agira z'umwana we basi ndavuga ngo ubuzima iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Yes, reka nongera ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura igisho nyangwa nagusika mutono sasa n'ubwo samatira gake cyangwa sambi wone wicara kuri Manzi na Innocent TV urebere byinshi bitandukanye tuba twaguteguriye uyu mwaka dutangiye dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba kuri subscribe n'ibitari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka uyu munsi rero mwarabibonye natangiye inzira y'umusaraba ikomeye cyane hari umupapa nagiye gutabara agiye kwiyahura mu by'ukuri byari ibintu bibabaje mwarabibonye mpava ngiye gutabaza ntabaje abaturanyi ndababura ndagenda ndashakisha ariko biza kurangira mu by'ukuri ntabashije kugaruka nanabiseguraho cyane ariko uyu munsi navuze ati reka nsubireyo ndebe kuntu ubuzima bumeze namusize mu cyumba ntazi nimba ariho cyangwa se nimba yiyahuye ariko naje kumenya amakuru ko ashobora kuba atariyahuye niyo mpamvu nazindutse mu cyakare cyane ndavuga ati reka ngende mpagere ndebe ukuntu bimeze murabizi ko ntago njya ntererana umuntu ntago njya ntererana umuntu nkoresha ibishoboka byose umuntu nkahagera nkamukurikirana mpaka kwiherezo ry'ibibazo arimo nkunda kubwira abantu rero ngo Imana ihari ku bwanyu Imana irahari ku bwanyu kandi buriya ntago kubaho kwawe ari impanuka nawe ushobora kubona ibibazo bikurenze umwaka rero ikintu mfite cyangwa se ijambo mfitiye abantu bankurikirana no kubabwira ko muriho kubw'impamvu you are here for reason ntago uriho kubw'ubusa Imana izi impamvu uriho ibyo waba uri gucamo byose ibyo waba uri kunyuramo byose n'ubuhamya bwawe bw'ejo hagize hazaza reka magere rero ndebe ese ubuzima bwa mama bumeze bute nyuma yaho umugabo we ashatse kwiyahura nifuje kuhagera today kugira ngo ndebe neza ukuntu bimeze nifuje rwose kuhagera ndebe ukuntu ibintu bimeze gusa ndabona nimba hari nimba adahari ndabona umupeti we hari ku muryango ndagira ngo mpagere mu by'ukuri ndebe nimba ukuntu bimeze nimba bahari simbizi ariko kuba umwana hari kamemu n'ababyeyi barahari umwana bimeze bite amakuru umeze neza umeze neza cyane mama ari he mama imeze neza nandi kwiganirira n'umwana ariko wa munsi wasize jenyene ngwana n'urugamba n'unurana ntago nari kubura kugaruka umwana witwa nde yitwa Zigi mama bimeze bite se muraho neza murakomeye iminsi myinshi ntabwo ari myinshi gusa umunsi umuciyeho ni myinshi umunsi umwe uciyemo impamvu mvuze ngo iminsi myinshi nuko muri uwo munsi umwe uciyemo ibyo wari uri gucamo cyangwa se ibyo narindi gucamo byari bigoranye cyane kandi warabihunze ntabwo nabihunze buriya naragiye ariko ntabwo ari ukubihunga mu
byukuri yabaga narabihunze urabizi ntago mba ngarutse uyu munsi usa n'umuntu wabihunze buri yoheze enjuru utagarutse ahantu buri ubaze ubusa n'umuntu wabihunze uzi impamvu se impamvu byagenze kuriya naragiye sibyo numvaga mfite ubwoba bwinshi cyane nibaza uriya muntu ninjye bamugezeho agiye kugira uti agiye kwiyahura sibyo naratekereje ngase none so wamujama we ahise agenda burundu ndinda njyama no mwijoro utaragaruka nyine ndavuga ati nyine ni ibintu nyine byo kwihanganira naragiye nkomeza kubaza amakuru mu baturanyi ngenda mbaza ati se uriya mupapa ushaka kwiyahura abantu hari ikintu mwaba muzi yabapfa n'umugore we cyaba kiri kumutera gukora biriya bintu barambwira ngo twebwe nta kintu twari tuzi apfa n'umugore we twamubonaga agenda tukabona agaruka nta kintu twari tuzi ashobora kuba apfa n'umugore we cyatuma agera kuri level yo kuba yagira ute yo kuba yakiyahura sibyo noneho nanjye navuga ati ubwo bwije ntago ndi buze kubona uburyo ngaruka kubera ahantu ntahari kure navuga ati ariko ngomba kuzinduka nshaka ukuntu ngira ute Yesu waragarutse waragarutse naje umunsi mumbabarire kandi mumbabarire rwose none se bimeze biti shabira Nyagasani n'ubwo nta kintu kirahinduka nta kintu ndabona bitazapfa guhinduka ubu ngubu pe Nyagasani mana yanjye none ubu ndakora iki no kuvuga ngo nari mvuze ngo reka nze wenda ndebe ko byifashe zana dutebe twice nta kibazo zana dutebe mwabantu mwe murabona ko ibintu ntago byoroshye yabe na gatoya ndababwiza ukuri ko ibintu bitoroshye no gusenga dusabira uyu mubyeyi sibyo no gusenga tugasabira n'umubyeyi ari mu rugamba rukomeye cyane kuba umugabo wawe yakifata akajya kwiyahura wowe utazi impamvu ibyo bintu ari kubikora ni ikintu gikomeye cyane biba bisaba amasengesho menshi kumusengera kumuba hafi kandi mukamugira inama zanyu ndazibashimira narazibonye sibyo narazibonye ariko ntago birangiriye ahangaha mukomeze mumugire inama mukomeze mumusengere nawe abashe kugira ute abashe kuba yasubirana na famiye yiwe ibintu bigende neza cyane uyu munsi rero nagarutse sinzi ngo bimeze bite nimba umugabo agihari nimba yaragiye nimba byaragenze bite ntago mbizi niyo mpamvu nanjye navuze ngo reka nze ndebe ibintu ibyari byo sibyo ni urugamba rukomeye njye ubwanjye ntabasha kwirwanya cyangwa se kwirwanira njyenyine nkeneye imbaraga zanyu mw'abantu nkeneye imbaraga zanyu kugira ngo turebe ko hari ikintu twakora kuri iyi famiye so rero akanya atari yaza reka nshaka umuturanyi hano naganiriza mbere yuko muganiriza wenda agira amakuru amwe namwe yaba yampa kugira ngo numve ukuntu ibintu bimeze ahangaha ko bisa kose ikintu cyose cyabangaha umuturanyi abakizi reka nshaka umuntu hano naganira nawe sisa bimeze biti biragenda neza yego witwa nde nitwa Diane utuye muri izi quartier yego none se ahangaha ibintu byifashe biti ibintu ko hano byifashe nanjye nabibonye ko nguko umuntu uvandimwe wacu agiye kutuvoma birababaje cyane urabona ko yaragiye kwiyahura mu by'ukuri ngiye n'ubwa mbere nari ngeze ahantu ese hari ikintu uzi yaba yarapfaga n'umugore we se bari basanzwe bashyamirana kubera ko ngiyewe yarampamagaye so ndaza nkihagera ntago nari nzi ikintu kigiye kuba ahubwo nasanze umugore we umugabo agiye kwiyahura wewe wakurikiranaga ibintu bya hano hafi ahangaha uko bisa kose ushobora kuba utuye muri izi quartier sibyo hari ikintu uzi yaba yarapfaga n'umugore we nta kintu nzi yaba yarapfaga n'umugore we bari babanye neza mu mahoro nta kindi reka tubase n'uyu nguyu twumve ibyiwe sister bimeze bite mbese neza none se kuri kurira bimeze bite ikintu kinteye kurira yari umuturanyi wanjye ariko ntago nari nzi ko ibyo bintu yabikora gusa nyine byantunguye ihangane basi ndagusabye sibyo ihangane ndagusabye basi wirira sibyo biriya byabaye byari bifite impamvu sibyo kandi icyo twakishimira twese nka famiye cyangwa se n'abaturanyi nuko twabashije kumutabara sibyo ariko se nkaho umuntu wari uhari uriya muntu ajya kwiyahura byatangiye bite mbwira byatangiye bite kugira ngo afate umwanzuro wo kujya kwiyahura nimba nawe uri muri rizikatsi uko byagenda kose wari ubizi warabibonaga uri numwe mu bantu nabonaga bari barimo barira sibyo byatangiye gute kari nasanze nawe uri mwe mu bantu bari barahanga okay narasohotse nkihagera mbona yagiye mu giti cya avoka mbona yimanitsemo
Okay, imbere hari agatebe ngira n'ubwoba ko wenda nimwegera ashobora kuhitapfa ndeba gatebe ahita gahobora ndangije nyine bituma ngira ubwoba cyane nsubira inyuma njya gutabaza abaturanyi babwira ikibazo kibaye baje basanga niko bimeze gusa nyine nk'umuturanyi we icyo navuga nuko twamukundaga turi mu bantu yajyaga tuganiriza yadusetsaga ntago narinzi ko ibyo bintu yabinkora ihangane sibyo tuza basi tutuganiriza birababaje kumva umuturanyi wenda yaba agiye kwiyahura cyangwa se yaba agiye kubavamo sibyo birababaje ni ibintu biteye agahinda ndetse binababaje cyane sibyo ariko buriya ubwo twagize amahirwe tukabasha kumutabara atari yabikora ni ibintu byo gushimira Imana cyane siko bimeze ahubwo ngiye kintu nakibaza uriya mugore we musanzwe muganira n'umugore we umugore we dusanzwe tuganira ariko ntago nawe byamutunguye ntago yarazi yuko ibyo bintu bishobora kuba mu gihe umaze umenyanye na bari abantu sibyo hari igihe wenda wegeze ubona bakimbiranye hagati yabo cyangwa se bagiranye amakimbirane kuburyo dushobora kuvuga ko wenda aricyo kintu cyateye umugabo kuba yajya kwiyahura oya nabonaga babanye neza nta kibazo n'umwana wabo Sikra njye nabonaga ari abaturanyi babanye neza nta kibazo bagiranaga okay gusa urukundo rwabo rwari official kuko buri muntu wese yarubonaga urukundo bari bafitanye ariko ntago twari tuzi ko ibi bintu byaba bitunguranye sasa ngiye wa munsi nahise ngenda sibyo nahise ngenda ngiye gutabaza abaturanyi naye hose nirukanka ku byo nabona umuntu ntabara ariko ntago nabashije guhita ngaruka mu byukuri ni ibintu nanjye ubu ngubu nyine numva ndi kwigayaho siko bimeze nyuma yaho ngendeye sibyo cyangwa se nyuma yashakiye kwiyahura uriya mupapa wongeye kongera kumubona naramubonye okay ibyo ngibyo bikoze mbere yuko yabanje twebwe nk'abaturanyi kujya tuganiriza akadusetsa muri make nawe banza bimutunguye biramutunguye none se nyuma yaho yiyahuriye cyangwa se yongeye yashatse kwiyahura sibyo yongeye kugaruka kubaganiriza byagenze bite urabona ko yiyahuye mu minsi ishize niho yaragiye kwiyahura sibyo none ngiye nagarutse uyu munsi nyuma yuko agize ashatse kwiyahura mwongeye kumubona nyuma ya cyagiye mwongeye kuganira nawe twamubonye mbere yuko yiyahura kuko nk'abaturanyi yagarutse kongera kutuganiriza ariko atubwira yuko ahantu agiye adashobora kugaruka vuba ubu yaragiye okay na icyo gihe bitubwira yari ataragenda usibye uyu munsi nyine twatunguwe no kubona icyo gikorwa kibaye ubu yagireka noneho sasa reka nganirize umugore we nayimuhaye gahunda noneho namwe ndaza kubagarukaho sibyo reka nganirize umugore we numve ibyo agira ute ibyo ambwira kubera ko ngiye sinzi nimba mu by'ukuri ahari cyangwa se nimba yaragiye sibyo urakoze cyane harya wambwiye ko witwa nitwa Umutoni wa Gisele Gisele ndaza kugaruka kukuganiriza reka nganirize umugore we numve ibyo ari byo kamera tugende nganiriza umugore we ntarasohoka mu nzu namwe murabibona reka nshaka ukuntu asohoka mu nzu basi tugire ute tuvugane mami abantu mwe none ibi bintu ngo abaturanyi ikica muri atari mana yanjye zanagufashe kabisa nta kandi se gahari mama ngwino tuganire ndashaka kugenda mana yanjye ibi bintu ubu ngubu ngewe byandenze ndi kwibaza ukuntu ndi bukansaringe ndibaza ikintu ndi bubikoreho byambanye inshoberamahanga gusa nyine ndagerageza nk'umuntu w'umugabo ndebe ko hari ikintu nagira bite nabikoraho ariko mu maso wamera uri wenyine wamera neza uri wenyine mana nyagasa none se ubu ngubu uri wenyine ubundi jenyine nyine na Zikra nyagasani mana yanjye sasa rero nandi kukubwira ngo nagarutse uyu munsi ariko nkeneye kumenya se nyuma yaho tumusigiye mu nzu basi yaje gusohokamo
yagumye aryamyemwo nanjye ngoma niciye imbere y'umuryango bigera nyine nimugoroba mbona arasohotse avuye mu cyumba n'imigere ibintu aramenagura yongeye kumena ibindi bintu nyuma ya bya bindi byose yamenaguye na televiziyo yari yamenye arakijana yakimenye azana imbere mu gatondo hano yazanye abantu bagura na matora turaraho na matera muguraho muraraho yarayigurishije areba ibintu nyine by'ingenzi arabigurisha aragenda muntu nyine yayirukaga nyine umenga ngiye wagira ngo ni ibintu banamuhaye ahubwo wagira ngo yanasaze none se yabigurishaga avuga ko agiye gukoresha icy'amafaranga cyangwa se wowe wabonaga bari gusohora ibintu mu nzu wakoraga iki yaravuga ngo wibeshe uvuye ngo ndabite ngiye nirindira ubuzima bwanjye buriya naramuretse akora ibyo ashaka njye ntabwo narwana n'umugabo n'ubwo wenda naramuretse kuko nabona ameze nk'umuntu mpinga yasaze nimba ari ibitekerezo byinshi ntabwo mbizi n'ubu ngubu ntabwo uramenya impamvu nyamukuru iri gutuma bino bintu biba cyangwa se abikora ngiye bura navuye hano nasobanukiwe numvaga nasaze nataye umutwe numva nabuze icyo nakora yewe yatangiye kuva nyine bavuga ko ukuntu nyine yatangiye kuvuga ngo usa n'icano yiwe bayisibye ariko aravuga ngo izavaho ngo ku itariki imwe neza njye nibaza ni bragiti biri seriyese n'abandi ntambwe ndagatse bari abantu se babikora ibintu nyine ngiye nakubaza nyine ni brage ziri aho ngaho mu mirimo kuva urana nyine we yarabikurikiraga cyane urumva yego numva arambwiye ngo atangiye kumbwira ngo nawe wabigizemo uruhara ngo usanga mwaragiye mukabiganira mukabigiramo uruhara ndavuga se njye nabigiramo uruharo cyane nzi ko nanjye ejo hazaza hari icyo yamarira nta ruhare nabigizemo ibyo bintu ntabwo mbizi atangura kumera nk'umuntu mu mutwe umenga sinzi imana yanjye atangira guhinduka biteye ubwoba amena telefone yiwe akajya amena ibirahuri twaba yasanga turi kujya akamena rero mu buzima buri ugomba kwihanganira ibintu bikubaho cyane kuko ibintu biri kumubaho ntabwo ndumva ntabwo byahora bimubaho kandi kuva n'abantu nawe ntabwo byigeze bimubaho njye mbibonye kino gihe nibwo nabibonye nanjye byarantunguraga bikantera n'ubwoba none se ikintu njye nakibaza sibyo ikintu nakibaza iyo cano yanyu niyo yari ibatunze ku buryo abona ko mu gihe idahari ubuzima bwahagarara koko umva nta nubwo wenda yari dutunze ni uko yamaze kuvaho wenda wagenda ukareba ahubwo wenda ubu ngubu aho byageze nko kwezi nk'akarorero twari gutangira gufata ariko mbere yari yafasheho mu kwezi ho make ariko ntiyigeze yabikuza ejo bundi niho yabonye bitangiye ajya kuyabikuza makeya urumva nyine ubu kuno kwezi natwe twavuga ati turafashe nk'abandi tugiye kujya tubona ibyo kurya cyangwa wenda nubwo twahabona yo kwishyura inzu yonyine byo birahagije kuko kuba i Kigali wishyura inzu nibyo byiza ariko urumva ko nyine abo bantu yatereza se barabigambiriye se babiganiriyeho n'umugore wanjye ko mbona atabivugaho cyane kuko ngiye buriya mu buzima sinzi kwinjirira mu buzima abantu pe ariko bobo kuri bo impamvu babikoze nibo bayizi njye se nabivugaho cyane pe hari abantu mukeka se baba barakoze ibyo bintu cyangwa baba baragize uruhare mu kugira ngo iyo cano yanyibure ubirebye ibyo bintu si byo kuvuga ngo hari abantu baba barabikozeho iki n'iki kuko urabibona n'ubundi yaba Dani na Keza na Papa Zikra nabo n'abandi wamenga hari ikibazo nyine bafitanye hamenga hari ibibazo bafitanye ngiye kuko nta hantu nkija rimwe na rimwe niho mvuga ngo ngenda ahantu ngiye sindi nka Zikra wenda mvuge nk'uruhinja ruvutse uri umuntu mukuru hari ureba ibintu ukabimenya noneho Papa Zikra nimba yaba hari igihe wenda buriya bawumvisha vuba se ibintu ari kuvuga bimeze nk'iki
barangije bamusibira cyane nuko rero byatangiye. Jewe mu by'ukuri ntago ndamenya ngo sibyo iyo channel yasibwe nande, iyo channel byagenze bite kugira ngo isibwe. Yasibye mwabo ngabo wayisibye. Bari basanzwe bakorana. Jewe ntago bakoranaga, ahubwo mvuga ngo hari ikintu cy'ikibazo, aho hari ikibazo bafitanye. Ariko utekereje neza nge sininya kubivuga pe. Nibo bayisibishije. Nibo bayisibishije, impamvu nabo barayizi. Impamvu nayo barayizi, ariko ntago twabitindaho cyane kuko biriya byaragiye, ntago biri bugaruke. Ntago biri bugaruke. Gusa ikintu kimwe muri ino si umuntu we aba yumva yuko atateze imbere uyundi, uri kumva. Ariko wowe ukomeza kwibaza ati ngiye nije ushaka gukira, ariko ejo hazaza hari igihe bizarangira bikanahera. Iyi nuko nabivuga. Yaratwaye buri kimwe cyose, mbura uko mbigira, ndavuga ati reka nkomeze ngo manga. Arana abaturanyi banje byarabatunguye abantu bose. None ibibazo namwe n'inzu atuye ahangaha, ibaza ukuntu babifashe n'ukuntu babyakiriye. Ashobora no kuzambwira muvire no mu nzu yiwe, wenda hari ibyo nsigaranyeho nk'imbabura n'udusafuriya dukeya ndateka, nkajya buriya kuryama nubwo wasasa imyenda ntaribi. Ko nabivuga. Usibye siyo matera yajyanye, hari ikindi kintu cyo mu nzu yaba yarajyanye. N'imisego wenda y'intebe nayo yarayijanye, imeza. Nyereka ndebe ibintu wenda Mana nyagasani ibintu. Imisego y'intebe yarayigurishije. Ino meza niyo yari igarutse gufata umuntu. Ndamubwira ngo ntago ari buyifate baze bagarukana. Ntibagarukana nawe ntiyagaruka. Nyagasani Mana yanjye. Ariko imatera yo yaragiye yirukanze ajanye na cyaki televiziyo kuri ko nabonye cyamenetse. Arakijana nyuma nibwo yagarukanye n'umuntu. Agarukanye n'umuntu baragize arayigurishije sinzi amafaranga amwe. Ndambwira ati basi dusigire ayo kujya. Tumara iminsi tujya. Ntago yabasigiye ngo ino nabibonye rwose, ntago yigize yabasigira iyo ngo yo kurya basi. Yigeze avuga. Yaravuga ngo nawe mubabigizemo uruhara shangurimo. Agerageza gurisha utuntu tw'ingenzi twose turi mu nzu. None se we kuki utiyambaje ubuyobozi cyangwa ngo yambaza abaturanyi bagufashe muri icyo kibazo cyawe urimo? Wereba byonye n'abaturanyi bitewe n'agahinda bari bafite n'iki, bamwe baragirize abandi bagira ubwoba. Urumva ntibyoroshye. Ntabwo byoroshye nakurahiye. None se Mana yanjye, muri icyo igihe amaze adahari umunsi urarenga ndabibona, ntago arongera no kukuvugisha. Ntakumvugisha se telefone yarayifite ko yayimenye. Jewe ubu ngubu aho ngeze niyakiriye, hari abambwira ngo basigaye bamubona ari gutembera uko nguko yambaye nk'amayibobo, meze uko nguko. Mbese nabigirane ngerebe ukuntu meze, kandi ndumva bino bintu ntashaka kubitekerezaho cyane. Oya ntago umuntu twite ntago yatekereza kuri ibi bintu. Ngiye mvuga ati Imana niyo kubicisha n'inzira, n'abandi bantu bakomeze badusengere kuko ntago byoroshye. Nese ari nkawe ureba ukuntu uri kubifata. Urabona kino kintu ari cya kamera gusa, ari uko nako mbe ndavuga kamera, ari uko bamusibiye cyano yiwe. Urabona se utamenga harimo nk'akandi kantu. Ntago kabura. Ngenda abona umenga harimo nk'akantu kantu. Yego ibibazo biraba, ariko ndabona ibibazo birarenga umuntu w'umugabo. Ibaza ahantu papa Zikira yagezeho ko nta muntu yamuhanura ntiyumve. Umuntu wese ntiyamuhanura ngo yumve. Kumva ntibyoroshye. Nyagasani Mana yanjye. Ntibyoroshye, ukageraho ubitekereza ukumva wenda ugiye kurira. Ariko ni ibintu byo kwihangana. None se ubu ngubu urabona ubu buzima muri buze kubasha kububamo gutyo nyine to? Buno buzima ndimo wenda ntago bworoshye. Ntago bworoshye, ariko ni ibintu uvuga ngo ni byo gusenga, kuko ngiye nta hantu mfise ho kuvuga ngo nje mbe nzerera nk'amayobo. Ahubwo ubu ngubu aho ngeze ndatekereza se
wenda na matera arajana ibintu nyene twararaho bizima sivyo hariya ko hari akamatora ko gatoya niko turi kuraraho hasigaye. Famiye ye ntago yegeze imenya ibi bintu se cyangwa ntago yegeze hamagara famiye ye ngo bibabwire? Ntago yigeze bimenya kuko n'ubundi sister wiwe twavugana kuri phone iyo nge nta nimero ye nanagiraga. Ntiyigeze ibimenya keretse nibibona buriya niyo mpamvu nabahamagaye bashobore kubibona kuko sinigeze ngiye mbibabwira nta nimero zabo ngira navugana nabo kuri phone yiwe kuko nabona nta kibazo ntari ahubwo sinzi ibintu nge ndi kumva tese ibi ni ibibazo gusa byateye umugabo cyangwa harimo n'ibindi bintu yego hari birande nkarara nicaye sinzire yego nkabura amahoro ese umugabo wanje yabaye iki ese cyane ariko nimba ikintu bataraguciye nk'amaboko cyangwa amaguru ese niyihe mpamvu iri gutuma bino bintu bigira? None se uriya mwana we basi ntago ari kukubaza papa we? Nta n'impuhwe yegeze agira z'umwana we basi ndavuga ngo ubuzima papa we yakunda uriya mwana cyane ariko ibyo nta bikirimwo gusa uriya mwana kuko nyine n'ubundi yamwita baby ko namuhamagaraga nawe niko agomba mama baby baby kwinjira mu nzu yose baby nyine bikagenda uko nguko urabizi umwana ntago abazi ahantu bice cyane. ariko ibyo bintu ni ibintu byo kwihanganira reka dukomeze turebe iyo bija Ugiye hari umuntu yambwiye ngo yari kumubona ari kuzerera ngo ku muhanda ari kwirukanga umva ko ari ibintu bikomeye cyane biteye n'agahinda. Mama wenda ntacyo mfite nakora aka kanya ariko ndaza kugerageza bishoboka byose sibyo turebe ukuntu dukurikirana icyo kibazo. Amahirwe buriya twagize tuwanashimira Imana cyane nuko atabashije kwiyahura ngo ave mu none se n'ubundi ubungubu ko nta muntu uri kumwe nawe nabyo ashatse yanabikora. Oya humura ntago ari bubikore. Ngiye ndi kwibaza tsari kurara utari gusinzira usike yagenda ahantu nko muri 10 minutes tukabona araduhamagaye. Yego hari igihe umuntu yareba bino bintu akavuga ati bino bintu ni imikino ariko mwabantu mwereka amabwire bino ni ibintu biri seriye bikomeye binateye ubwoba. Mbona umuntu w'umugabo bino bintu ni ibintu ntatekereza ko byaba pe ukabona umuntu w'umugabo arirukanze ibintu byose. Sundi mwari mumaranye igihe kingana iki mubana? Ishaka nko kuva mu kwa gatandatu cyangwa mu kwa gatanu sinibuka neza ariko nibyo ntabwo yari bwigera bikora. Wabonaga gukunda mukundana nta kibazo kikirimo? Nta kibazo mva ahubwo ngiye byatangaje bundi amene ibintu agira ne umva nyine ntibyoroshye ngo afite umujinya wa cano ye basibye. Amene ibintu umuntu yaba ari kujya kamena mbere navuze ngo reka nkore n'ikiganiro kuri channel yanjye namwe dukorana narabyanga mu nyuma ndanamuhamagara azamena amazi ndi kunwa mu gikombe amena na telefone ye. Nta nubwo akiri ku murongo. No kugusengera tunasaba abantu badukurikiranye kugusengera gusa bizakunda ndagerageza ibishoboka byose ndebe ukuntu nagufasha. Kunsengera icyo nsaba Imana singe mbitekerezaho cyane kuko iyo ndanabitekerejeho ndumva bindenza nkarira nkumva mu nda hari kunjya kubera utwite birumvikana biba nyine byoroshye ariko haragira ahantu nyine mbyikuramo abati Imana ni wo kundinda ni wo kundengera. Reka rero ugira ikintu ubwira abantu basi badukurikiranye tugere dusoze nanjye nkomeze nkurikirana urwo rugamba rw'umugabo wawe. Ni ukunsengera bakansengera abandi bakangira inama y'uko nabigira. Ndumva ari uko nababwira ndumva nta kindi kintu ukuntu nababwira kuko bino bintu sije byaba bibaye hari nk'abandi ba mama byaba byarabayeho nabo bangira inama y'ukuntu nabyitwaramo kuko sinorohewe kandi ikindi nacyo mba numva sinifuza kongera
ko nazerera mu mihanda ibyo biba binsengereho wenda Imana ibindinde bashobore kunsengera pe kuko ndumva nyine ari ibintu nyine byandenze bashobore kunsengera cyane bana haburiho bamwe bashobora no kunganiza bakanangiramo inama ibyo nabyo ni ibintu byumvikana. Urakoze cyane, reka ngushimire rero wowe wari udukurikiranye ngusaba inkunga y'amasengesho menshi cyane kuri uyu mumama ari mu bihe bitoroshye, mu bihe bigoye, ariko nanjye ndaza gukora ibishoboka byose umugabo we mugarurira hano mu rugo, icyo binsaba cyose ndi tayari kugikora mpaka ibyo bintu bigize bibaye. Reka ngushimire cyane rero wari udukurikiranye, nkomeza kukubwira ngo ugire umwaka mushya muri 2024 uzakubera amata n'ubuki, nkwibutsa ko uriho kubw'impamvu, hari impamvu Imana yatumye ubaho, ibyo uri gucamo byose byaba byiza cyangwa bibi n'ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza. So mama reka ngushimire cyane, nkubwira ngo wihangane turabikurikirana. So bye rero, reka ngende, Imana ikomeze kurinde kandi ikomeze guha imbaraga, sibyo? Wihangane biraza gukemuka. Sawa sawa.